Ibihe byiza kuri mwese mwese mu kuri cha BTN TV muri aya masaha uyu numwe tubageza amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame agaragaje amasomo atatu yo kwibandaho ku banyeshuri ba mbere basoje icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu ishuri rikuru ryigisha ibijyanye n'ubuhinzi burengera ibidukikije. Naho abaturage bakoresha n'abaturiye umuhanda Musanze Cyanika bo baravuga ko babangamiwe n'uyu muhanda ariko ukaba warangiritse. Hanze y'u Rwanda turaze kwibwira ko mu gihugu cya Nigeri nyuma yuko igihe ntarengwa cyo kuba bakoze kudeta basubije ubutegetsi mu maboko ya Perezida Mohamed Bazoum cyarangiye ku cyumweru saa sita z'ijoro hagiye gukorwa indi nama. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Yves ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira n'amakuru twabateguriye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje amasomo atatu yo kwibandaho ku banyeshuri ba mbere basoje icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu ishuri rikuru ryigisha ibijyanye n'ubuhinzi burengera ibidukikije rika riherereye mu karere ka Bugesera. Kuri wa kabiri tariki ya munani Kanama nibwo rika yashyize hanze abanyeshuri ba mbere 75 basoje amasomo nyuma y'imyaka ine batangiye. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yashimiye abanyeshuri basoje amasomo muri iri shuri, abafatanyabikorwa ndetse n'abakozi b'iri shuri ku muhate bagize kugira ngo uyu munsi abanyeshuri ba mbere babe basoje. Yavuze ko aba banyeshuri bitezweho byinshi mu guteza imbere ubuhinzi bw'u Rwanda na Afurika, ariko agaragaza ko kugira ngo babigereho bakeneye gushyira mu bikorwa amasomo atatu y'ingenzi. Yerekanye ko ayo masomo haramutse ashyizwe mu bikorwa byanze bikunze ubuhinzi bwa Afurika bwaba inkingi ya mwamba mu iterambere ry'uwo mugabane. Ati mushakisha hari ibibazo mwiha umwanya hanyuma mwiha intego yo kubikemura, muzahura n'imbogamizi ariko kugira icyerekezo ni ingenzi. Bamwe bazabashidikanyaho ariko mwe buri gihe muzajye mukora icyo mwumva ko ari cyo, kuko kugira ngo ugere ku ntego ukwiriye kunyura mu nzira abandi batanyuzemo. Perezida Paul Kagame yavuze ko ikindi abo banyeshuri bakwiriye gushyira imbere ari ukubyaza umusaruro ubumenyi bahawe, dore ko 60% by'abasoje bavuze ko bamaze kwihangira imirimo ifite aho ihuriye n'ubuhinzi. Yagize ati mufite iby'ingenzi byose ngo muhange udushya mu rwego rw'ubuhinzi. Umukuru w'igihugu kandi yavuze ko isomo rya gatatu abo banyeshuri bakwiriye kuzirikana ari ugufatanya muri byose, kuko kuba nyamwigendaho ntacyo bitanga. Ati ntacyo na kimwe kigerwaho umuntu akoze wenyine, buri gihe mube hafi inshuti n'abandi babatera ishyaka ryo gukora ibidasanzwe. Ntimuzibagirwe umubano mwubatse n'abanyeshuri bagenzi banyu. Perezida Paul Kagame yavuze ko ikibazo umugabane wa Afurika uhura nacyo akenshi atari ukubura abantu bafite ubumenyi buhagije cyangwa se umutungo kamere wo kubyaza umusaruro, ahubwo ngo ni ikibazo cyo kudafatanya mu buryo butanga umusaruro no kubaka ubufatanye bubyara umusaruro. Naho umuyobozi w'icyubahiro wa Rika Howard Buffett we yavuze ko icyamuteye ishyaka ryo gufatanya n'u Rwanda ngo iri shuri rishingwe byaturutse ku buyobozi bwarwo yasanze bwihariye. Ati njya mbibwira umukobwa wanjye ngo iyo ugeze mu Rwanda ntabwo icyo ubona ari Afurika, ahubwo ubona ko Afurika izaba imeze mu gihe kiri imbere. Buffett yavuze ko gukora ubuhinzi bugezweho kandi butanga umusaruro ari ibintu bishoboka, igisabwa gusa hari uguhindura imyumvire hari ibyo Rika yahawe inshingano zo gukora. Akaba yasabye abanyeshuri basoje amasomo kwibuka ko ubumenyi bahawe atari bwo bwonyine bukenewe kugira ngo batange umusaruro bitezweho. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Abaturage bakoresha ndetse n'abaturiye umuhanda Musanze Cyanika bo baravuga ko babangamiwe n'uyu muhanda ngo ufatwa nk'ari mpuzamahanga ariko ukaba warangiritse, ikindi ukaba ari muto. Ibi bikomeje guteza impanuka za hato na hato. Nimujye ku ruhande rw'ubuyobozi bw'aka karere ka Musanze ngo butangaza ko ingengo y'imari yo kuwukora mu buryo burambye itaraboneka, gusa barimo kuvugana na minisiteri ibishinzwe kugira ngo barebe ko uyu muhanda wakorwa. Inkuru irambuye na Gaston Irembere.
numuhanda uva Musanze werekeza ku mupaka wa Cyanika uhuza u Rwanda n'igihugu cya Uganda. Abaturage bawukoresha ndetse n'abawuturiye bakaba bavuga ko bakurikije uburyo uyu muhanda ugenda wangirika ukazamo ibinogo, hakiyongeraho nuko ari muto cyane ugereranyije n'ibinyabiziga biremereye biwukoresha. Ibi byose basanga n'imbogamizi bakurikije uburyo uyu muhanda ukoreshwa cyane n'urujya n'uruza rw'abantu n'ibinyabiziga byaba ibyo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Uyu muhanda ikibazo cyawo ni ukwangirika. Umuhanda uhuza umupaka ugeze ku mupaka, umuhanda ni muto cyane. Umuntu aragenda yakwepa akabara na mugonga. Kuko niba kazi abazi gukwepa ibinogo. Ibi n'undi binogo bikamanyuka bikavamo. Ibi biremo. Ibisi byo bundi sido byongeye bivuye n'ibitaka bisigaye. Ikibazo cy'uyu muhanda. Imodoka za East African zose zinyura. Kandi buri munsi ziba zipakiye amatoni n'amatoni. Hano uyu muhanda nta rwinyagamburiro rebo ahaba abanyamaguru banyura amagare moto n'imodokari. N'umuhanda mutoya cyane akenshi kandi guharashaje. Ikibazo rero niyo mpamvu akenshi na kenshi impanuka zikunze kubera hano. Ubwo umuhanda ni mpuzamahanga kandi ukurikije n'imodoka zinyuramo, umuhanda ni mpuzamahanga. None si impungenge zirahari. Icya mbere cyo uhuriramo abaturage n'amamodoka ugasanga nyine akenshi amagisida niyabura. Nose reba iyi modoka isuru kubona ko ikuyemo uyu muhanda, abuse abanyamaguru baragenderaye. Izivuye mu Buganda, izivuye hirya hirya ugasanga ziri kunyuranamo. Ikibazo cy'umuhanda giteye nkeke, bisaba ngombwa yuko imodoka imwe iri kumanuka indi ikazamuka, bigomba guhagarara. Ikibazo cy'umuhanda ni mutoya cyane ku rwego ruhagije. Kuko uko bakora kose gutera ibisimu nta kintu baba bakoze. Imodoka zinyuramo zikore zifite uburemere n'ubundi zigeta ziwusenya. Aba baturage barasaba ko uyu muhanda wakorwa mu buryo burambye, kuko ngo kubugera ku mupaka w'u Rwanda n'igihugu cya Uganda by'umwihariko ngo ufitiye abaturage benshi akamaro ndetse n'igihugu muri rusange ku bijyanye no guhahirana ndetse no kugendererana. Ibyo aba byiza ni uko waguruka aba munini ubakorerwa rimwe. Nubwo bazawukore neza nyine bikutera mu ibiremo. Njyewe nk'umuturage icyo nakwifuza ni uko wagura. Urareba ni mutoya. Mbese usanga umuturage awunyura ari kwigengesera ahigamira imodoka kugira ngo zitamugonga. Ntibagombye kongera mukatukorera ubuvugizi kugira ngo ibintu bigende neza. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko ingengo y'imari yo gukora uyu muhanda mu buryo burambye itaraboneka, cyakora ngo hagiye habaho ibikorwa byo kuwusana no gusiba ibinogo aho wari warangiritse. Gusa ngo baracyavugana na Minisiteri y'ibikorwa remezo kugira ngo uyu muhanda uzakorwe mu buryo burambye ingengo y'imari imaze kuboneka, nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'akarere ka Musanze Bwana Ramuri Janvier. Ibyo buriya muri za 2017 gutyo hari gahunda yatangiwe yo gushaka amafaranga gukora uriya muhanda. So iyo gahunda rero amafaranga aza kuba make, noneho hashyirwamo NPD igenda ikora ahameze nabi cyane. So ngira ngo mwarabibonye, ubona ko hari ibice bimwe bigiye bikora, ariko nabwo uko ari gukora bitari kwa kundi ko gukora neza n'amarigori, ariko kugira ngo ahameze nabi cyane hakorwa. So ubwo hasigayemo rero ayo ni amafaranga make yashatswe atari ugukora umuhanda kwa kundi biba bisabwa ngo umuhanda ukoze neza. Ngira ngo gahunda yatangwe nuko yagiye gushaka ubushobozi buhagije, noneho umuhanda ukazakorwa. Muri ya concept y'umuhanda ngira ngo ni muri package ya Musanze Cyanika Musanze Muhanga, ni muri iyo package umuhanda uzakorwamo. So ubwo rero nkeka ko ni ikibazo cy'ingengo y'imari bitaraboneka, ariko nzi ko iyo traje icyo gice cy'umuhanda Cyanika Musanze Muhanga Minefra iragifite nk'imihanda igomba gukorwa. Ikitari kitaraboneka birumvikana n'ingengo y'imari ihagije. So ngira ngo twategereza, twakomeza tukafatanya tukabigaragariza Minefra ko noneho cya gice kiri kugenda cyangirika cyane, hamwe hagiye hasigaramo hagati cyane hadakozwe, nk'uko nari mbikubwiye ko bagiye bareba uduce twari tumeze nabi cyane. Ngira ngo twabigaragariza kuko hariho ameze nabi, harimo ibinogo hariya ubona bishobora guteza n'impanuka. So twabigaragariza Minefra ngira ngo wenda akareba niba mu mafaranga make yababonetse n'utwo duce twa twasigayemo hagati natwo twaba dusanwe mu gihe iyo ngengo y'imari yo gukora umuhanda wose itaraboneka. Bakurikije uburyo uyu muhanda ufite akamaro kubera kufatwa nk'aho ari mpuzamahanga, ariko ukaba warangiritse kandi ari na mutoya ugereranyije n'ibinyabiziga byinshi kandi biremereye biwukoresha, aha ni haba abaturage bahera basaba ko wakorwa mu buryo burambye kubera ko ufite akamaro kanini ku bijyanye no guhahirana ndetse no kugendererana.
Gasto Nirembere, BTN TV. Kaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda abayobozi b'umuryango w'ubukungu bw'ibihugu bya Afrika y'uburengerazuba ECOWAS batangaje ko bazongera bagahurira mu nama idasanzwe kuwa kane tariki ya 10 Kanama bakiga ku kibazo cya Nigeri inyuma y'uko igihe ntarengwa cyo kuba bakoze kudeta basubije ubutegetsi mu maboko ya Perezida Mohamed Bazoum cyarangiye ku cyumweru saa sita z'ijoro. Itsinda ry'abasirikare bakoze kudeta muri Niger bari bahawe igihe ntarengwa na ECOWAS cyo kuba basubije ubutegetsi mu maboko ya Perezida Mohamed Bazoum bitarenze ku cyumweru tariki ya gatandatu Kanama bitaba ibyo hagakoreshwa ingufu za gisirikare. Iyo tariki yarageze izo ngufu ntizakoreshwa ahubwo ECOWAS itangaza ko igiye gukora indi nama yo kwiga icyakorwa. Inama idasanzwe y'abayobozi ba ECOWAS igiye kongera guterana yiga ku kibazo cya Niger nyuma y'ibyumweru bibiri habayeho kudeta mu nama iheruka ECOWAS nayo yabereye Abuja. Abayobozi b'uwo muryango bari bahaye abasirikare bafashe ubutegetsi muri Niger igihe ntarengwa cy'icyumweru kimwe gusa bakaba babusubije Perezida watowe n'abaturage Mohamed Bazoum bitaba ibyo hagakoreshwa ingufu za gisirikare. Ibyo gukoresha ingufu za gisirikare muri Niger byaranenzwe kandi binamaganwa na bimwe mu bihugu ndetse n'abasenateri ba Nigeria yari ifite uruhare runini muri ECOWAS. Igihugu gituwe n'abaturage basaga miliyoni 215 kikaba gihana imbibi na Niger. Basabye Perezida Bola Tinubu wa Nigeria gukomeza inzira ya politiki na diplomasi. ECOWAS ndetse n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi basaba ko muri Niger asubiraho ubutegetsi bwemewe n'itegeko nshinga ndetse na Perezida Mohamed Bazoum akarekurwa. Ku rundi ruhande nk'uko byatangajwe n'ikinyamakuru Le Point, itsinda ry'abasirikare bahiritse ubutegetsi muri Niger basabye ibiganiro n'itsinda riturutse muri ECOWAS. Nkuko bisanzwe makuru tuba twabateguye tubageza bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. None tariki ya 8 Kanama umwaka w'2023 ni umunsi wa 2021 mu minsi igize umwaka. Ibi bivuze ko umwaka w'2023 buri minsi 144 ukagera ku musozo. Reka turebere hamwe bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. Tariki ya 8 Kanama umwaka w'1945 mu ntambara ya kabiri y'isi yose Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete batangaje ko bagiye kugaba intambara ku Buyapani ndetse bahita batangira amayeri ya gisirikare yo kwigarurira Ubuyapani yise Manchurian Strategic Offensive Operation. Kuri iyi tariki umwaka w'1960 intara ya Kasai y'Amajyepfo yiyomoye kuri Congo Kinshasa biturutse ku mvururu zishingiye kuri politike y'intara isa n'iyiganya Katanga nayo yari yarayobotse inzira yo kwigenga. Tariki ya 8 Kanama umwaka w'1967 hashinzwe ishyirahamwe rihuza ibihugu byo muri Aziya y'Amajyepfo ASEAN rishingwa n'ibihugu bya Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore ndetse na Thailand. Kuri iyi tariki umwaka w'1968 Jiroada ku nshuro ya mbere yashoboye kwimura umutima w'umuntu abasha kuwutera mu wundi. Naho tariki ya 8 Kanama umwaka w'1990 nibwo Iran yigaruriye Kuwait ndetse yiyomekaho. Ibi bikaba byaraje kuba imbarutso y'intambara yo mu kigobe. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Bamwe mu babyeyi bo mu murenge wa Kinyinya wo mu karere ka Gasabo hano mu mujyi wa Kigali baravuga ko babangamiwe n'abakire bacukura imicanga ngo bagasiga badapfutse ibirombe abana babo bakagwamo. Iyo bitangaje nyuma yaho mu minsi yashize hari umwana wabo waguyemo akahasiga ubuzima. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Jeremie Iradukunda. Ibirombe biri muri aka gace gaherereye mu kagari ka Kagugu mu murenge wa Kinyinya ngo ibyinshi ntago bipfundikiye, bityo abana baba babyeyi bagenda bagwamo ngo umunsi ku munsi. Ikindi kandi ngo nabo ubwabo nubwo ari bakuru ngo bakagenda bahavunikira iyo bari kuhaca mu masaha akuze y'ijoro.
turabufite kuko na mukanya bari bahagaze hariya nyine cya kubona gisa nkaho kiyashije dufite ubwoba ko nabahagaze hejuru bashobora kugwama bona ko biduhangayikishije nk'abantu bafite abantu hari biba birimo ibinogo birimo amazi nk'abana bidumbaguza hari hepfo hepfo gatoya usanga biteye ikibazo ko abana nta mutekano wizewe waburi hariya ko ni hafi n'imirima kandi abana baza kuba muri saha bashaka kuba babaza bari kushumura ngo bacukura abana bakagwamo ugasanga imvuze kunje kuba nyinshi cyane cyane y'imvurigwa aha hantu ibirabyo bo byose byahuzura ama biruzura no bikadende none habana bakajya baza kubidaba dabamo ni bari kudabadaba twebwe rero iyo duhari iyo twaturiye tugira ubwoba umwana yamanuka twamubura tuti yagiye kudaba kuko abana bajya bagwamo ubu ni ukubera ko ubu ni izu yari imvura ibi byose hose duhagaze ntago habona abari amazi ngo dore ko nta n'igihe gishize umwe mu bana yituye muri kimwe mu birombe biri muri aka gace agahita asiga ubuzima nk'uko aba baturage babigarukaho hari umwana wapfuye hari umwana w'umwe muri babiri nyine ni ikibazo nese aherutse kuvamo umwana reba n'uriya muntu arahaguye ubwo si ibyo byose si ikibazo kiduteye imbogamizi bakomeza bifuza ko ngo ibi birombe byacungirwa umutekano cyangwa se ngo bazajya baba bamaze gucukuramo imicanga cyangwa se amabuye bakaba bajya bahita babisiba babisiba bakabihakura kuko mwatubwira ubuyobozi bukadushyiraho ubwirinzi ni byiza ariko bashyireho ubwirinzi turebe ko natwe badufasha bashyireho n'umutekano impungenge zirahari ariko icyo twifuza nk'ababyeyi ni uko cya kirombe ukurikije ukuntu giteye n'ukuntu ari hafi n'ivomero ubona cyakwiye gufunga ubwo rero ni ukuvuga ngo bose mutugire neza iki kirombe cyakorerwa ubwirinzi kigakorerwa uburinzi bukomeye ko n'abana bacu bashaka kuzashiriramo ku ruhande rwa Havuguziga Sharire ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinyinya yatangarije BTN TV ko nyuma y'ibyumweru bibiri iki kibazo kiraba ngo cyamaze gukemuka ibi birombe bikaba byamaze gusibwa saha gusa hagaragara ibirombe biba bidasibye nyamara barashoje kubikoreramo imirimo yabyo dore ko no mutundi duce tugiye dutandukanye naho hagaragara iki kibazo bityo mu gihe cy'itumba imvura igihe iba ari nyinshi bamwe mu bana bakagenda bahatakariza ubuzima ari byo aba babyeyi bavuga ko mu gihe nta gikozwe n'ubundi ubuzima bw'abana babo buzakomeza kugenda buhagendera nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali soreje hamakuru twa twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Yves ari ku buhanga bw'ibyuma reka mbarekire komeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye mbibutsa gahunda y'amakuru ku buryo burambuye ari ku isaha saa 3 z'umugoroba ntimuze gucikwa mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda